ibikoresho byifashishwa mu rugo. Bikaba ari ibikoresho byifashishwa mu ngo, imbwa izo ari zo zose bikaba bikoze mu ibumba. Bityo rero tubitwikira kuri dogere 1,300 babitekamo cyangwa se bakabitegura ku meza harimo indabyo nk'amavaze nk'ayo rero. Ubwo rero bigurishirizwa hano cyangwa se bikaboneka no mu mujyi wa Kigali. Ibi nabyo ni ibikombe banyweramo ibyayi, akaba yari amabolo n'udusahani banyweraho isupu, nta bibazo bitera. Aya marangi nta kibazo afite, ni amarangi akozwe ku buryo bwiza, atangwa n'umuriro kenshi tugejeje kuri za dogere twavuze haruguru. Ibi nabyo ni ibijyamo isukari, ibi kajyaho n'amata ku ruhande, ukajya ukoresha akayiko uvanga isukari n'amata. Byose ibi ni ikijyamo amagi, amagi ku meza atetse. Aya nanone ureba hejuru ni amavaze meza cyane ajyamo indabyo.